Safari. Genda, ndabona uri kuzenguruka mu nzu, urajya ibumoso, ujya iburyo, wayagaye. Niki cyabaye iwanjye? Qu'est-ce qu'il y a? Habaye iki iwanjye? Urazenguruka mu nzu umeze nk'imbeba yabyabuze amahoro, yabyaye umuhungu. Urazenguruka, habaye iki, eh? Warangije kuvuga? Eh, ku byo nareka kukubaza, none uri kuzenguruka mu nzu, urazenguruka, ne kukubaza noneho. Iwawe uru rugo ntabwo tufatanyije. Apa nibyo ukeka nyine, uko mba se kukeka ko tifatanyije nyine. Amatafari 734 nashyize kuri iyi nzu, hari na rimwe washyizeho se? Eh, urandatisha amarido, yamanure, yamanure rero, ko nashyiraho ibikarito cyangwa nkarara hameze gutya. Njye se bimbwiye iki? Byambere nuko nabonye icupa apa. Ntabwo uru rugo turufatanyije ku buryo wicara ukavuga ngo ni iwawe. Utangiye kumbwira. Ntabwo akaboko kanjye kariho, akawe kakabaho. Genda, nyubaha. Wumbaza ngo ndacaca, none se wagira ngo igihe wicara aho ngaho urimo kunywa, uri burye ryari? Ahubwo icyo mbaza, tugiye guteka iki? Nakugiye guteka iki? Singiye guteka ibishyimbo se? Njye Safari ntabwo narya ibishyimbo kabiri. Baza. None ntabwo ari wowe bihashye? Mbirya nijoro, njye mbirya n'uyu munsi ku manywa. Ntabwo ari wowe bihashye. Bazakubwira, eh, eh, eh. Ntabwo ari wowe bihashye. Aka sinavutse kugira ibishyimbo byanjye nawe. Ikiro. Mbiswa mbiswa, tudapfa ubusa, ntidupfa ibishyimbo. Turapfa iki? Turapfa ibishyimbo twebwe? Bazakubwira ngo ibirakarira, ngo ibirakarira. Ntabwo narya ibishyimbo kabiri, ahubwo. None wagira ngo nteke iki? Nuko utangiye kuraga, utazenda ngo ufite iki, kugira ngo yose hano. None se kumwe ngo ntabwo warya ibishyimbo hano mu rugo kabiri, kandi none se kiro twakiga rimwe? Watetse inyama, habuze iki? Nakubajije. Wazihashye se zo? Eh, amafaranga nayo yabuze, ushaka kunsuzuguza hano hanze, bose ko tujya duhumuza twebwe. Wakabaye waziguze ubaye ufite iyo gahunda. Tugende rero tugure inyama. Kujya kuzigura? Yego. Ubwo se ntugomba kuvuza ingingo? Siniyoneye, genda, genda he, tugende ngo werekeze. Ngiye kuzana, ariko wampa amafaranga ajya kuzigurira. Reka, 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 turajyana. Ah, yewe, ni umutware mfite muri iyi nzu, mbona nanjye uzanjye. Kukurya byaba ari ubwa mbere nkuriye se? Akoko kiba akoko kihorere, kuko si ubwa mbere naba nkuriye da. Ahubwo turasa bubaka, bashaka gusenya inzu yanjye nabo. Ako mufashe senda ngwerekeze. Asibye wihuta. None se ko urimo kunsiga? None se ko ugenda unsiga? Jye ngo ko ngusiga? Jye. Wikwigendesha gake gutyo. None se? Twihute. Shyiramo imbaraga wihute. None se ako nawe urimo urangora, ubundi iyo usigara mu rugo? Nsigare mu rugo? Utoya twirukankana imihanda yose dupfa. Nyine icyo wifuzaga nuko nsigara mu rugo. Usigara mu rugo nyine, nkirukanka nkajya kubizana. Wamenya nshaka iki? None se akanya dupfa inyama? Si tuzipfuye, tugende nishyure inyama ku mahoro. Mbega ujyanywe no kuzishyura gusa, nta kindi? None nzishyure, uzane tuziteke tuzirye. Uraziteka? Ntabwo ari uri buziteka. Ugomba kuziteka, sinagushatse, waranshatse se? Noneho nabwo urabumagarikiye. Binashobotse naguhagarikira da. Si wambwiye ngo inzu ngo ni iyawe, none tugiye guhuzwa n'inyama? Umva mubiri, si n'umufasha wanjye? Ndi umufasha wawe. Si n'umufasha wawe? Ndabizi. Sidufasha, tugomba gufasha. Ntabwo mu kanya nyakanya ngo inzu ngo ni iyawe. Oya, nabivuze, ariko se twanabireka? Oya, tubireke iki? Ariko niba Tugende. wemeye ko Ndabizi. umufasha wanjye, nkaba Ndabizi umufasha ko ndi wawe. umufasha wawe, Ngaruka siko tugendere bimeze. ku neza nacyo. Ariko ibyo kugenda hari unyakana ngo inzu nta hantu Nibyo. uzanshyira ni Tuba uwawe. tugende tugure inyama. Tugende, tugende. Umva safari, safari. Iki? Safari, nkubwire, utazana za ngeso zawe zo kuza hano ukaza kubaraguza inyama, utangira kunsebya. Ibyo ni ibintu byoroshye. Byoroshye gute? Ubwo urambwira ngo uje hano kubara? Genda, ninzishyura ndazibara, nuzishyura ntabwo ndi buzibare, ubwo urazishyura. Nicyo kikuzanye kuza hano kwisebya? Si ukwisebya, ndisebya kandi nyamara ugiye kuzishyura si izanjye se? Ubu icyo nzi cyo, wasanga n'abantu barimo batwumva hano bitewe n'ibintu. Banyumve, ndabara inyama ndi bwishyure. Umuntu w'umugabo, ariko ubundi iyo usigara mu rugo. Umugabo ugura inyama ariko uzi ukuntu aba ameze? Oya, kuzigura ni ikindi no kuzibara ni ikindi, nibyo navugaga, iyo usigara mu Ndabara izo rugo. nibye se? Ndabara izo nibye, Jeni. Ah, njye safari, tujye twumvikana. Jeni. Uceceke. Ceceke kandi. Uceceke, tugende, ngenda Uceceke. kuko izo nshaka. Tugende nceceke, ariko ntabwo ndi bwishyure. Mana yanjye! Karibu kiriya. Umeze mutese? Sawa, ntareba. Ndashaka imvange. 3200. Nta kibazo, aho nyine urebe izidafite ibintu by'ibinure, ibintu by'amagufwa menshi nyine. Urabona nta binure nkeneye. Nakubwiye ariko ngo uceceke, mpimira vuba ikiro. Kiro kimwe? Cy'imvange, yego. Mbona mbaye amaroti gusa. Izi nizo zangahe? Ni ikiro kirarengaho. Buri kimwe ngo ikiro mushobora kukigabanyaho kandi. None se ko birenga, reba n'amafaranga. Ntabwo cyuzura neza, ugiye kubikuraho. Wasanga utazi n'umunzani. Mbese- Ureba amafaranga wishyura. Kandi nakubujije uranga, nakubujije uranga. Ntabwo byuzuye, biranarengaho gato. Kuki birenga sasa? Nakubwiye ikiro Nareke cyuzuye. ngabanyaho gatoya niba ashaka ikiro cyuzuye. Do ivuyeho ni iyawe, ntabwo. Oya, buretse neza angiye. Izuzuye urudodo. Gutya ziruzuye. Izuzuye ni izanjye. Gutya ziruzuye. Umva utuntu ejo nagiye ahantu nampereza ikiro cy'amapamba, ikiro si ikiro, ikiro si ikiro, ko bampaye ikiro cy'amapamba kitangana gutya, ko cyari gito cyane. Baragutugoreye. Ikiro cy'amapamba kinzura dayiragisi. None se wowe ufashe uburemere bwaka ukareba n'uburemere bw'ipamba, urabona Safari. bingana? Safari, ntabwo, ariko reka nkwereke ibintu by'inyama, nanjye ndabizi, sibyo? Reka nkwereke, zikate, zinkatire. Yanze gukatira. Zinkatire, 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 njyewe ibintu by'inyama ndabizi. Wanditse ibintu ko bifite ba nyirabyo. Kamufashe. Uramufasha iki? Sizanjye se? Ibintu navugaga ngo usigare mu rugo. Nsigara iki? Urazishyura, gira nigendere uzishyure. Ushaka Uragasetse. nawe. Uragasetse munyama, usetse umusaza. Nseka sha. Oya, ni ubwa mbere mpuye n'umuntu ubara inyama. Imwe, uzahura n'abandi bameze nkanjye baracyavuka. Kabiri, iyi ko ari ntoya. Gatatu, iyi ni nini, uyibone niyo ngizo kuyimenya, iyi nini cyane. Hajya ngeze kuri gatatu, kane, gatanu, reba noneho umubare irancanze, ngeze kuri kangahe? Ntakomeza, simbizi. Reka ngere kuri 21. Oya, wigereranya. 21, 22. Niyo ngura. Buretse ugaterura urujyo mu kabara. Noneho urebe ko katabara none. Ntacyo. Umunzani se nawe ukabaza? None se urakabara? Ngashyizemo. Kandi safa. Safari ngenda bari inyama. Noneho Umpa amazi yo gukaraba intoki. Mva nkubwire, niba wishyuye amafaranga yawe ngo sinzi, nitujyane mu rugo uzitekere. Njyewe ubu ngubu ndanagiye. Reka tuguhe sanitayiza. Witekere. Ibyo turabivuga tugeze mu rugo, nta kibazo. Tubanze tujyane inyama, kandi ushaka kugura inyanya, njye naguze inyama. Nakubwo ubyitekere. Twishyura kuri mobile money. Telefone yanjye nini yaguye mu ikoti inyuma. Ubwo nabyo uraje umbaze. Nayo batazayiba wowe. Ngaho ndebe. Hano hari amafaranga yo kuri konti, iyi niyo konti yanjye. Uhagaze n'ubigenze bite? Mbese ngo ko mpagaze aha, ubwo ujyanye nazo kwicarana nazo, ariko safa nzakugire nte? Mbwiye ko nzijyanye se. Gusa nizere ko njyewe ninjya guteka utari buze kumpagarikira nk'ibyo uvuye kunkorera hariya muri busheri. Ariko reka nkubwire, icyiza ni uko wemera ko uri umufasha wanjye, nanjye nkamera ko ndi umufasha wawe, tugomba gufashanya, urumva? Noneho niba ari ugufashanya, nk'ukuntu wazihashye ukajya no kuzibara, ubwo ari uko ujya kuziteka. Icyiza ni uko umubare wazo ndawuzi. None reka nkwereke, harimo imijugujugu iyi ngiyi ibiri minini. Safa, tujye Iyo ni iyanjye. twumvikana. Oya, reka nkureke, genda Ndayishyira ku ruhande, noneho uyitekere. Okay, genda uziteke noneho zose, nta kibazo. Ziteke zose. Hari ikibazo kindi kirimo? Komeza ugende. Yewe, ninde uhonda? Ariko ahangaha kuki muhonda mwebwe? Ninde uhonda? Yewe, uzi ni wowe. Ubwo ari wongera uhonde, nta kibazo. Ndagira wakabanje ukandamutse. Va mbese nkurunguru n'igiti cyo mu kanwa, yaba ari undi nakamukubise inkoni yo kunda gakije batetse. Amashyo, amashyo. Mera muze, ikaze. Murakoze cyane. Mwese nagirane ikaze. Yewe, ariko se ko nawe ufite umunabi, ni ibiki? Mwinshi cyane. Wabaye iki se kandi? Nanjye sinzi, ariko ndi kumva mfite umunabi n'umujinya ahubwo mwinshi. None se jye nari hehe? Hmm? Jye nari hehe? Hariya inyuma. Ariko bifite ikibazo gikomeye. Wagiye se ukamubwira akaza akandamutsamo. Ese ubu mubwire ko ahari cyangwa adahari? Ese uyu musaza uje aya masaha dukaranze? Ah, rwose uyu muryango nabo barangora. Iyo ntetse akanyama sinkarya, niyo mpamvu ntabyibuha. Safari nagorwa. Kirayiriye we. Nari ngiye kuyikuzanira. Mama, reka nimuza, nimuza, arayiriye mana we, arayiriye, arayiriye we. Ayo tata we. Opa, opa, opa. Rekera, rekera, uze ngwiki. Reka mikino nk'iyo ngiyo. Nari nyikuzaniye. Uyizana ko nahereka nkubona kuva igihe watangiye nakurebaga. Ni kakandi gatoya. Ni kakandi gatoya wambwira. Reka nkubona wimbeshya jeni, jeni wimbeshya. Ni kakandi gatoya ariko. Safari Nari ngiye kumva umunyu. Safari sinzabyibuha. Ujye kumva umunyu. Nzakugire ne kuva. Zana nkwiyumvire, zana. Nakubwiye uze uzitekere njyewe. Zana nkwiyumvire, zana twumve. Amakira. Ko kabaye gato cyane. Ntiwongere, sibyo? Ntago nongera. Umunyu ntuye. Ngaho mbwira basi niba ari uwo nguwo. Umunyu urekera uyu nguyu. Ntabwo wari unyishe. Mwana ngo Uranyorera. narashatse. Niyo uza ukabyitekera ubwo si Zikarange neza jeni, uko wangu jeni, zikarange. Ndunguruka ngo urebe ibintu ndimo gukora hano. Nibwo nari nyiza. Zikarange neza, reka mbe ndi muri salo. Mbe nganirira hariya. None se ubundi ni nde uwo nguwo ko numva hari umuntu uri mu nzu? Ni umusaza. Umusaza? Gusa aho ni ndera. Yewe bya safari, yewe. Nitekere. None se ko ndeba uza umusize? Ariko ntabyo ubonye. Nari mufasha yabuze gato. Ndetse kandi. Ninde? Akwereka mukurebe. Ariko se iyo ni tonto. Hai. Ibisa ni ibyande. Ibi ngibi ni ibyawe, biriya ni ibyanjye. Nibyo gutese kana kwiye kurya kakanyama gato kwashyizeho iriya nini. None se mu kanya ugiye uriye iyihe? Niko se nariye. Ntabwo nakubwiye ngo nari ngiye kumva umunyu ugahita ukajyana. Ntabwo ari we wakariye. Okay, gumisha wiriye. Ikindi. So yaje, mbabarira, mbabarira. Yaje ariko banza unyumve. Genda ubanze umuhereze amabwiriza, ibintu byo kumenyera kurya iwawe biri imyumbati n'ibiti bisani byuzuye gutya hasi ko turya. None se uwo musaza ugiye kumuziza inda yawe nako safa. Umusaza ari gusa abasaza bo mu byaro cyangwa kugira nk'abasaza bo mu mujyi se. Aho warugejeje warurengereye. Ndengereye gute? Inda yawe niyo ugiye gushyira ku musaza aza abiguma atanabizi. Uzi ukuntu umusaza barya? Hejuru yo kuba papa ararya. Ndamuyoboza se. Yanarya ariko ni mu gihe. Ukuntu yareye mu bukwe bwawe ndabiyobewe. Ariko mana safa nabyo yagiye kujya kubikontorora. Noneho kugira ubyemere. Wallahi ku izina ry'Imana bamuje kugira ubyemere. Ubugari ntabwo buzana bungana gutya. Ubugabanye. Ngize amahirwe tubaye benshi na papa yaje. Ibyo ni iby'iwanyu, ndamuyobewe ukuntu yariye mu bukwe bwawe ndamuyobewe. Ariko si byose wagiye kujya kubikontorora. Ubugabanye niko mvuze. Kandi safa niyo mpamvu utabyibuha. Yakwicwa n'ikibare wese nabyo gutamugiye kumushaka kunyica we na so. Ariko rero nakumira. Nashatse inda cyangwa je ntidupfe ibiryo. Nabihashye udahari. Ndabigabanya. Bigabanye, zigabanye n'izi nyama zigabanye. Wowe na papa musangira yara ku isahani, wowe na so murasangira. Umva aho urimo ararengera. Oda ni oda, oda ni je. Nutumu wazamuka. Ndabikora. Basi wamwakire papa. Mwakira agiye kurya ubugari. Ararya ubugari. Muzana ubwo butari bwawe. Ndaje mbizane genda. Mana we. Ushaka kunsumbwa mvunika amaha. Ariko nashatse umugabo kagenda na kadomo. Niyo mpamvu ariko nawe angana nk'uwari icyangwe. Nta n'isoni ngo papa ngo dusangire akanyama kamwe. Nese ubundi ko nabitetse azi nabitetse gute? Kandi abagabo nk'aba njyewe urugo nta na kabiri narumaramo. Reka mbitware. Iki. Jesus is Lord. Muze witangara nta rugo ruhahira mu rundi. Nana. Ndatashye, ntabwo nagushyingiye, nakugaburiye icyoha.